Oh yeah, Seven Mountains TV. Emma, mumeze mute? Just three tips, narangiza ngahita nikomereza rwose. Tip ya mbere, nujya wumva ufite akanya cyangwa se wumva bitameze neza mu mutwe, jya uririmba indirimbo yose waba uzi. Iyo uyiririmbye bituma ubwonko bufunguka cyangwa se bukazamo akayaga, kubera uba umeze nk'urimo urakora siporo. Yes. Tip ya kabiri, ujye ufata akanya ukore ka siporo. Siporo iyo ari yo yose wakora burya yorohereza umubiri cyangwa se ituma imitsi igororoka, noneho amaraso agatembera neza. Tip ya nyuma, ujye usoma ibitabo cyangwa se ujye ureba udutabo, niyo twaba duto dutoya, wisomere, nta kibazo, uba wagura ubwonko kandi uba bigufasha no kuruhuka. Yes.